Waruka kunywa mbwa naje. Uko bibaye ibindi. Tuzoreka kuba ibindi kubera ihadabu kose. Muzomenya kubana neza n'abantu. Nawe tuvuge ko utari umwana. Sindi umwana, je ndakuze. Basi nawe nkeneye mfashe serivisi. Hano iwanje tubaza batanga serivisi. Serivisi baza bayitanga kwa muganga no kuri banki n'ibindi bikurikira. Ariko jewe nza nsayidiyanya, sinza nsaba, sinza ntanga serivisi, ahubwo nza mfashanya. Vuga vuga. Mfasha basi. Ufashe iki? Nawe nkeneye undangire. Kurangira iki? Muri ino quartier yanyu hari ibipangu bari bandangiye cyane. Kandi icyo mufite ibipangu baza baza kubibariza iwanje. Uzi uko ndi umucamanza ukomeye? Niba ari ukuza kuzana mu bintu by'ibipangu, vuga vuba. Niba ntagufasha, niba ngufasha, turamenya nyuma. Vuga vuba. Nawe nkeneye nyine umfashe icyo gipangu undangire basi niba ari cyo kiri hano muri quartier z'iwanyu. Kuba muri quartier yacu hari ibipangu byinshi, ariko icyo nari nkeneye, vuga izina ry'uwo muntu kugira ngo ndusheho kubimenya. Byumva uhora. Byumva uhora. Vugaga ukeneye iki? Mbere y'uko ugikenera, umenye ko bazatanga ifaranga mbere yo kurangirana. Si ifaranga nje kurangisha, nta kindi kintu, nta kindi. Urandangira aho naha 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 gusa nkagenda, nta kindi kintu nshaka iwawe. Kuba ugishaka, kuba utanagishaka, nje ntibindeba. Gusa icyo nzi cyo, mbere yo kurangira umuntu ni amafaranga, ni amafaranga. Kuko kuko basi kubw'ineza. Ineza iyo nayikoresheje imbere nemera kukurangira. Iyo mba ndafite ineza n'amafaranga ndayafite, sinari kuba ndi kuyitaho. Ariko icyo nkeneye, amafaranga ndi guta muri bino bintu ndi gukora, ni amafaranga yose ndi guta. Iyo nkeneye amafaranga azoza kuramplasa aya ngaya ndi gutanga, kuko ubu nyine nunaguma no kuntinza, unisohokera ugende iwanyu, kuko hano sinzi atanga ibyo gusa. Hano aha ngaha hari akazi uri gukora kugira uvuga yose. Kuyavuga. Mwagiye mugira imitima myiza. Umutima ndawufite, sinahakanye. Bino ndi gukora ni akazi kanturutseho, gaturutse no ku banyagihugu. Nawe basi gira ineza, gira ineza bwa nyuma. Sinakubwiye ko ineza nyifite? Kuba ari n'uwo baza gutya akakubwira ati ntahazi kandi ntazi. Je ngusabye bazi trofe amafaranga makeya yo kugira ngo nkurangire neza, kuko sinkurangira ngo niri basi ni kumutakura genda, ni kumutakura. Basi kurangangira. Niko kuko None hano turi ndagushitsa. None hano turi kumutakura ko turikirira. Niyo mpamvu nyine nawe ndagushitsa. Basi kubwiye inyuma n'inyuma, nta faranga mfite. Fasha basi kubw'ineza. Kugufasha ko nari kugufasha, kugufasha ko nari kugufasha, sinanze. Ariko uzamugira ubwenge bwo gutemberana ifaranga, ushatse unamva mu maso.